Umwana wanjye mugize ute, mugabo? Inzu y'abatumye iri hehe? Asa kiba ikigome, kirakibaza inzoga. Mama, ibiryo biri mu rusenda. Mana we! Ariko se ibintu bamuzaniye iki? Mama wa mutishari. Erega kandi nta n'umutima agira, amara. Jewe sizi ibijyana ibyo nzi, nsanga yabiriye, wajya akakugirira nimba utamuga. Urabona ko uzi ko umwana azajya agira. Uba wanze kumugaburira uri nyina. Kuki? Beni! Semuko, murakungura ibiki ko mbona wigunze? Byagenze biteze? Mwana wa, byakugendekeye gute ko mbona ntazi? Ngaho igira hirya wicara umbwire. Ariko nanjye ntabwo. Ndashaka none wicare hano hasi. Basize amahirwe ndakubonye. Wabaye iki? Ugize Chérie? amahirwe uraje. Ma. Mbwira mama, ndakumva. Mbwira, mwarambyaye? Iyi narakubyaye. Warambyaye wamwita amezi 9? Narakubyaye rwose. Kubera iki rero njye nafata nk'umwana hano muri runo rugo? Mwana wanjye, ngufata nk'umwana ariko. Wowe ndabibona urandwanira inshuro nyinshi. Kubera iki papa afata kuriya? Ngiye kuyakubwiza pe. Unyumve ibyo nkubwira kandi unyizere nk'uko ndi nyuma. Mama, maze kuruha, maze kunanirwa hanze. Ndashaka njyewe umbwize ukuri akantu ku kandi, kuko baravuga ngo nta kabura imvano. Ntabwo papa yakwitura ngo amfate ankure mu bandi bana, amfate kuriya nta mvano yabyo. Rero deni aho ngeze aha, mama, ntabwo urabona ko umaze kuba mukuru. Erega nanarambagizwa. Rega ngaho mbwira ukuntu nazazana umukwe muri runo rugo ruba rumeze gutya. Rero ndashaka umbwira akantu ku kandi, akantu ku kandi. Nyine reka nkubwire kandi nkubwize ukuri. Nimba unyizera, uzi ko ndi nyoko, ntabwo wemera ko ndi mama wawe? Ndabyemera. Okay, nimba wemera ko ndi mama wawe rero. Ariko ikibazo mfite ni kimwe, mama. Reka nkubwize Hari igihe ukuri. rimwe na rimwe papa agira kuriya, wowe ukagira nkaho utabyitayeho. Ese mwana wanjye, ndasenya watse nkabanza nkagusobanurira? Ntacyo. Sibyo? Hama ninsenya nkasuga umugabo wanjye, byo biragushimisha? Ntabwo byanshimisha. Okay, reka nkubwize ukuri rero, sibyo? Njyewe na papa, nubwo ubona muri uru rugo hahoramo intonganya, twarakwibyariye. Ariko mabukwe, bitewe n'imyumvire agenda amushyiramo ngo ntimuze, niyo mpamvu umugabo wanjye ahora abyibazaho, hagahora intonganya. Ariko ndabizi neza uko iminsi izaho gukura hari ikigenda gihinduka. Gusa wowe wamaze kubyishyiramo. Ariko ndagusaba imbabazi, mwana wanjye, wirakarira so. So urabizi ni umuntu winywera agacupa akagenda, mama akamukubitamo ibyo amubwira. Ntabwo ari ukukwanga, turagukunda Oya. kubera imfura Mama, yacu. ntabwo wambwira ukuntu nakuze niga nkaba ngejeje aha ngaha. Se mwana wanjye, ko turi abakene? Ubuzima nabaye bwagizeho ingaruka, mama. Nyine ni ubukene. None se mwana wanjye, dukora iki? None se iyo nafatwa kuriya nanjye nakabaye nsoje Ubu se segonderi ubu nk'abandi bana? Nambaye gutya, nicaye muri Ntabwo aka rero ushobora karuri kubyemera. ari uko mbyishimiye, mwana wanjye? Ndagushinja ikosa rimwe. Oya, Wowe nk'umubyeyi wirira, w'umumama wakoze wirira. iki? Nk'umubyeyi w'umumama. Kandi nyiri iruhande rwawe, ndetse nigeze nguta inkoni nakubiswe ntabwo uzizi? Nigeze mva muri uru rugo? Kuki nemera gutotezwa ku bwawe? Kuki nanga kugusiga nkaruhana nawe se? None ugeze mu rwego rwo kumva ngo njyewe ntabwo Byari ngukunda. burute Naguta nkagenda. Byari burute mukanda, wenda Abagabo nari bube barabona mu ko rundi rugo nimundebera ukeneye n'umwana umwana. nibyara ibyo atangiye kunkora, ubu ugiye kumfatanya na so. Aragufatanya. Ngira intonganya Mama, zawe, reba ngira ukuntu intonganya nambaye. zawe. Reba ukuntu nambaye, reba umukobwa wavize iki gitenge Ariko ibaze nifubitse. impamvu wambara gutya, isabune so ayigura, ahubwo nawe Ese utangiye wakabaye kwitwara ibyo bintu nabi. binsobanurira. Kubikubwira uri mukuru, ukwiye gufata isabune ukamesa isabune mu rugo. Kamese, muba mwabikunze. Mwana, Uyu ko wagira hari ikindi kintu uri uyu mwenda kunginga. wambaye irangamuntu, muba mwakunze ko nagafuka. Mwana wa, ninza nta myenda iri mu nzu, basanga nta myenda irimo, cyangwa ufite ikintu ushaka uri kunyiga? Mbwiza ukuri, ndeba hano umbwire impamvu uri kunyagana ko nari nyuma. Gukinga. None kuki ujya nkubwire ukuri nka nyoko ukaba udashaka Njye kunyumva mfite rero? agahinda kenshi. Ako gahinda kihangana n'ubukene twabayemo. Mama, ndumva Kuba ndi nawe ubaye nka umukene. papa. Twatangiye tuganira kugira ngo unsobanurire. Ni uko utari gushaka kunyumva. Ntawe None se ndumva. nkora iki? Nimwe mwakoba abana bubu, nawe mwe musigaye musetsa. Sorirwa ku nkeke akanuka, ndajya kujya bakabinjira mu maso ngo narakuzanye kandi narakubyaye, nawe abizi. Uragira nkora iki ubundi wowe? Ntabwo byoroshye, mwana wanjye, kuba umukene nicyo bimara, ariko byose bizashira. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni Ariko ubukene. ndagusezeranya akantu kamwe: ngiye gupagasa ahantu nabonye akaraka. Nibicamo bikamera neza, mwana, ndagusezeranya ko ujya kwiga. Kubera ko Imana tujya kwiga, ndabigusezeranya kuri na twa twenda tugezweho, mwiteho. Ariko se urabona muri iyi minsi tubanye neza, utabimubwira uceceke. Intambara se yaje mu agacupa, sinamushobora. Karangiye kubika Twigire mu ibanga nzu ari tujye ibintu gushaka byanjye ikintu se. cyo kwira, mwana wanjye, twigendeshere. Twigire mu nzu tujye gushaka icyo twirira. Ndabona se n'undi atarataha, sinijyana twabi. Chere uretse se kamera. Ubwo uri kwifata ese ko Ko mbona yambukishijwe wibyimbije, neza ra? ko mbona wibyimbije habaye iki? Bitari bunansubize. Ese paname nkubaze, intonganya ziri mu rugo ziguterwa n'iki? Izihe ntonganya? Intonganya ziri hagati yanjye nawe bituma uyu mwana ari kuba yirwa arira ahantu hose ageze. Ibaze ko ndi kubyumva nawe ngo umwana si Hano hari uwanjye. abana benshi. Navuze Naomi. Naomi. Naomi, kuki iteka muvuga ngo si uwawe? Uyu mwana uramuziza iki uko ubizi ko ariyo Ubundi mfura se yawe? ikigaragaza ko ari iwanjye ni iki? Ni uko twamubyaranye. Isura se? Uburebure se? Ah, baretse ariko. Nyoko nyine Mbese akwishe mu mutwe. urebye njye nawe ubona uwo wafitanye isura rindi. Ayifitanye nawe? Mbese ungiye uranasa nawe? Njyewe ndiyo nzabe icyo ni kimwe. Wowe uri igikara, uriya mwana ubona asa Bazi nawe. se ni muremure nkanjye. Akwe kamubaza. Areshya na nyina ndabyemera. Ariko buriya bashiki bawe ni barebare. Reka nkubwire. Ehe. Sibyo? Ntabwo mwemera ariko. Oya, njye ndabyemera kuko utamwemera ari uwawe, njye ndemera kutabapimisha. Hari Abandi ikibazo bose se? uko mbemera se. Hama nusanga ari uwawe rero. We nusanga atari uwanjye bizagenda bite? Ubwo nyine nawe urabyumva. Ariko se gute kandi njye mbizi neza ko ari uwawe? Ese ntabwo ujya kungaburira? Aho uvuye wiyambitswe gutyo agenda bakugaburira. Ubundi si ubushati bugufunze gutyo bwambara kangahe? Agera wambaye ibitenge bitameshererwa unano n'umwana n'umwana wanjye turi kubiririramo wambaye ipantaro. Uretse gato hari ubwo burara. Ubu se ubu nariye iki? Hari ubwo Ubu nariye iki? Ubu wajya mu nzu asanga ibiryo birimo. Bahamagara umwana barebe. Umwana wanjye yiriwe yigunga ari kurira amaso yatukuye. Ese undi yagiye nawe? Yagiye. Namutumye kuvoma. None hari umukozi tugira. Mubwire. Si we fura. Naza yongera Kari we nyina miruho nka nyina hanga. Naza yongera asubireyo. Ndashaka amazi menshi. Ugiye kwenga se? Genda aho wireba bayaguhe cyangwa bayakuhagize. Amazi menshi yo kugira utese. Ko mbona usigaye wagize agasore da twebwe abakecuru turashaje. Ha amaherezo yawe yahemuhu. Sani mwe atagiye kuza ubundi. Ariko nimujya mundebera ako nawe kari we nyiramiruho ari he? Nongeye ni aje aza kurwanira. Oya aza kurwanira. Aza kurwanira. Wenda arampa pole. Ahubwo muzajyana. Kuyubaka se nyirabwo nakubyare twasezeranye nawe uzajya. Wazanye iki? Si ibi bitenge wazanye. Hari ikindi kintu wazanye. Reka nguhunge. Hari ikindi kintu wazanye. Reka kandi wa mugabo. Muzasohoke mujyane. Ariko basi mugabo mwiza basi. Muzasohoke mujyane. Nese umwana umwe basi ngo mbabarira. Rwose basi bari abana tubare basi mbabarira sibyo? Basi mbabarira. Naomi se kwa. Nyine. Asheri. Ndinje cyangwa nsubira aho mvuye. Mugabo mwiza basi njira. Ndapfuye we. Ivete hagize umuntu uza akanturara. Wa mugore we ntabwo ndya. Mugabo mwiza reka mbizane narindi gushaka ka gasenda. Wa masaha ngaho naje mugabo mwiza akujya umenya ko nanjye nkuzirikana kushiri wanjye. Akira shiri. Akira ngwe na gasenda. Gusa mana yanjye. Sikwagize nk'ingurube hano mu rugo iwanjye. Gute se ntabwo kabiri kangahe ndira mu isoro. Naguze amasahani angahe? Nagiraga ngo bitaba bihura ariko nyine ariko nawe warampabije mba nanabyibagiwe ariko kandi urugura. Zana isahani se nyine. Nyine. Akora ibiki gihe wagira ngo ikigore cyane agiye. Mugabo mwiza isahani nayizanye. Ujyana uzayigaburira genda uyigorore abana ese ngubu. None se ubungubu nta kindi yagufasha? Sheri ni ukuri reka nakubwira ko ushaka nanyuma. Sinatetse neza? Sheri. Akaho wiriwe niho ho koko. Ubu ngeze nawe. Yambitse kumena umutwe nkiriye. Nakubije kumena umutwe. Nimba ndi kurya ubu nibyo yatishije amazi ariko wagira ngo nepfira mu gishanga. None sinabuze ko amazi kuri robine nabuze ari uko imvura imaze iminsi iri kugwa. Wajye pfiri. None sinabona najya kuvoma n'uzani kwa Roza nyine. Genda kuri ya butike. Bagwe Primus nzanire. Kandi agwikonje. Kwa John se. Suhaze se nyine. Suhaze. Uzakwirukana. Shake n'akana gatoya. Kandi ubanguke. Kajya gushaka bya mugabo ndaje gakonje. Banguka naramara ibiryo. Ikonje. Ikonje. Ndaje. Cya kigore wagira ngo ntabwo cyuma. Yorakinkangisha Nawomi, Nawomi, Nawomi se, Nawomi, Nawomi ni inzira ijyayo atanahari. Ntabwo ajya arya urusenda. Ganze mwereke. Barakora cyane ko rwagezemo kuko mwongeremo cya kigore. Naomi, Naomi. Karame pa. Ako si jemba naguhamagaye ntabwo wumva. Papa, mba nakumvise, nari ndimo ndaza. Uvuye kuvoma ariko umfashe ngo uragiye kuvoma. Nanagiye mu kabande. Mu kabande? None umutwe warushye? Warushye. Ndumva wananitse, ntumanike neza neza. Uzi ukuntu ko ngura ni byiza pa. None nkoreho. Erega ndagukundira umwana wanjye. Uzi kandi nari nzikumbuye pe. None se ntabwo ubizi ko igihe giciyemo umunsi ubu. Urishimye cyane. No kwambarira kurushoboye. Wow. Thank you. Bivuze ngo narwariye. Ntabwo ndariye, ndashonje. Ndashonje, niriwe turwanira amazi. Ariko buriya nyoko. Ngo urabizi. Buriya nyoko kuko nyicishije abandi inzara. Acha twisangire mwana. N'ubundi usangira imaze kurya ntacyo twisangirira. Yego. Kuwa mbere yajya ku ishuri. Naho ubundi biriya akaba ari agaciro mu mwana wanjye rwose. Shose. Mbese ntabwo uzi ko rimwe na rimwe papa. Papa, uzi ko uri kuntungura. Uzi ko marayika abaho, marayika wakumanukiye. Ako noneho. Kuwa mbere uzajya nzanaguherekeza mugerezeyo buriya. Ndumva ndi nko kurota. Se ya makaye ntabwo yuzuye. Njye no kugurira n'ikayi. Ako ndakugurira imwe. We, ubuse birashoboka. Ndakugurira ikayi kwa mbere. Ubuse ni njyewe. Ahubwo nureba. Kuwa mbere Benita ntazagusige. Ntazagusige. Ndumva ndimo nko kurota. Noneho ubara amakaye ukeneye. Uyabare. Ndarara nyakuguriye. Ni byose. Erega na nyoko yarandembeje. Ugira ngo ntiyaranyweye iyo kotsa. Cyakigore. Reka ndye pe. Ereri. Ariko papa. Ayiki. Kuki uri umugome? Ese ubaye iki kandi? Kayoborwa izi muhano zikuye. Izihe se habaye iki wowe? Ntabwo uzi ko umubiri wanjye udakorana n'urusenda. Narakubwiye inda yawe. Pa, ntabwo ubizi. Uba uvuye kuvoma wabona aho unyuze ugatora gusa Pa, ntabwo ubizi. Ubwo ntibakuroze. Ntuzi ko iyo ndiye urusenda Ubwo mfungana n'urusenda kikamerera nabi. Uguraje uneze nyoko. Uguraje uneze nyoko. Pa, ntabwo nzi ko ariwe wakora ibi. Bya nyabyo se? Cya kigore ntabwo kirazara. Bya nyabyo. Uryamye aho ngaho. Papa. Uryamye hano karaje. Napfuye ma. Napfuye. Papa aranyiciye. Papa, wanze ni wa muti njya nkwiye nagize ararije wanabaye papa. Kirazara. Ndimo ndapfa papa, wanze ni wa muti. Nyoka araje ntabwo nzi aho yawubitse. Nyoka araje. Mera neza araje nyoka. Papa uri umugome. Nyoka araje ariko ntabwo nzi ko ari mu rwinshi. Nta juru uzabona. Ntabwo nzi ko ari munsi ntabwo. Nta juru uzabona papa. Nari nashyizemo gakeya ndimo ndari. Ntabwo nzi ko ari rwinshi. Ikigore kirengo cyo kigo. Cyane. Nari sanare. Mama. Nano. Ubaye. Ndagira wanjye. Mama. Umwana wanjye mugize ute mugabo? Inzamu tumiri hehe? Asa kibaye ikigome kibaza inzoka. Papa, mbaye ibiryo biri mu rusenda. Mana we. Ariko se bamuzanira iki? Mama wa mutishari. Erega kandi nta n'umutima agira amara. Jewe sizi ibijyanye n'inzu nsanzwe yabiriye. Wajya bakakugirira. Nimba utamuga Urabona ko ari uko umwana azajya agira. Uba wanze kumugaburira uri nyina. Kuki? Beni. Mama, ndapfuye. Ako cy'igikobwa.